n'umubyeyi witwa Nyesi yamfashije utuye mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Ndera mu mudugudu wa Matwari urimo uratabaza nyuma yuko aje gufatwa n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Matwari akaza kumufungira mu irondo poste nkuko asobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yamufungira muri iri irondo poste. Hari ni mugoroba nka saa moya ndamanuka nza hano mu isoko ari umuntu nje kureba ngo ampe amafaranga noneho ndagenda amafaranga arayabarara yamereza yamereje mu isoko amaze kuyamereza ndazamuka ndataha noneho ngeze hano imbere gatoya hari haparitse moto nsanga ahantu nyine banitse ibitoki n'ibirayi bafite amamikoro bari guhamagara kandi ni umuyobozi w'umudugudu ye mudugudu niwe uhacururiza arimo arahamagara nanjye ndavuga nti ese nuko muri abayobozi mukaba mwashashe ibirayi mu muhanda n'ibitoki mugashyiramo mikoro mugahamagara ngiye mukaba ntwariye ibyanjye kandi ifite n'umurwayi ndwaza n'ubu mwagabanyije akajagari cyangwa mwarakongeje none mwarakongereye noneho hari mudugudu hari na gitifu w'akagari nsa nk'uwizamukira ntegera imbere gatoya njye kubona mbona abanyerondo bahise baza barangotana bari abayobozi bose none bahita baza baraterura barashumika baranterura banteruye ndanje ndabagani nimwe munetse mfite amafaranga yanjye mutayata nimwe munetse mfite amafaranga yanjye mbanze nyabatore munyakuremo mutayata banga kubyumva baraterura baterura nk'umutwaro w'ibitoki bari abantu benshi baraza bajugunyamo hano muri gereza inyari ngenyine nageze muri gereza ndebye mu mufuka asanga amafaranga bayakuyemo bitanaka cyane nimubafate abantu banteruye banyibura amafaranga mubafate abantu banteruye banyibura amafaranga none nta telefoni nako ajanekaho imitwe karacyarimo hariya muri poste rondo ngo ninzoke tubukemure ahita agenda ni muyobozi mudugudu bamfungu ndumva amaze nk'iminota 30 hano mundebere ku isaha bayisangaye. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bamaganiye kuri ibyakozwe n'umuyobozi w'uyu mudugudu ndetse n'aba banyerondo bari bamushyigikiye gusa bagasaba ko uyu mubyeyi akagombye kuba yahabwa ubutabera. Ni akarengane gakomeye cyane nose kuba yanyuze ku muntu hari mikoro y'ibirayi iri kuvugira mu muhanda ati se ko mudutwarira ibintu mwebwe uko si ukuzunguza isoko ko rihari kuki mutajya mu isoko bahita bamuterura gutyo impamvu rero bamuteruye kuriya ingwiriya se tango ni umuyobozi w'umudugudu ahacururiza none se reba mikorere ibiri hariyo kuri iriya shitingi none se ranatari ukuzunguzawe none se hano iri si isoko ubwo rero icyo nicyo ngo bamujije bahita bamuterura birangira n'amafaranga y'iwaya nyine tubyakira nabi yakagombye kujya mu isoko nk'abandi ibintu yavuze ndumva nabi hagaciro kuko nimba barimo bahamagara kandi mu isoko hari abacuruzi yavugishije ukuri yazize ukuri mugomba kumurenganura nk'abantu hari nk'ukuntu umuntu aba ari mu makosa nagutka agaragarira abantu rubanda bose tama noneho nkaho bakegeranye nk'abayobozi kugira ngo bakimure ikibazo cy'abantu noneho bakanamufata bakamushyira muri poste rondo bakamukubitiramo n'abandi bantu bajya bafungirwamo cyane noneho byarangiza naho nk'abayobozi bateranye ngo bige ku kibazo cy'umuntu bo bagahita bifatira uwo mwanzuro icyo nakongeraho cy'uyu mubyeyi nuko bamurenganura ayo mafaranga kaboneka nabo banyorondo nyine bamudugudu nyine bayatwaye icyo byagasaba no kuvuga ngo nasaba abaye inzego zo hejuru kudufasha umuntu ugize ikibazo bakabasha kumurenganura aho kugira ngo bamufunge ahubwo bakamurenganura kugira ngo ubutabera buboneke muri rusange. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru turi muri aka gace twagerageje kuvugana n'inzego zigiye zitandukanye zirimo iz'akarere ka Gasabo ndetse n'iza polisi y'u Rwanda zamaganira kuri ibyakozwe n'uyu muyobozi w'uyu mudugudu gusa tugerageje kuvugana n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Matwari Rishari nawe akaba yahisemo kwirukanga ndetse na telefoni y'uyu mubyeyi akaba yayijyanye. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndera. Babakora akazi ko gutwara amagare aba bazwi nk'abanyonzi bo mu mujyi wa Muhanga mu ntara y'Amajyepfo bavuga ko bakomeje kubangamirwa n'uburyo kingo polisi ibafatira amagare ikayafunga bagahita babaca amande nyamara ngo aba banyonzi bamara gutanga aya mande ngo ntibabahe amagare yabo. Urugero ni nk'aba twaganiriye harimo n'abavuga ko amagare yabo amaze kuri sitasiyo ya polisi igihe kingana n'amezi agera kuri abiri. Ni nk'igihe bagutwariye igare nyine wajya kuryaka bagatinda kuri gwa wajyanya amande nyine bakakubwira ngo urategereze ukwezi kandi ukwezi unyonga nyine urumva ko ari ikibazo. Ikibazo mfite ni uko baryanye ajye bigira ngo mfite umuntu ngo mfite reka baryananiye kandi verisa maze amezi abiri n'iminsi igera muri itanu ngari uko urabona niba itigare ryanjye rinyonga wenda nka
nkagera saa 12 batubwiye zagera ugenzi bimwe ni gutaha bahora mu nzira ntashye naye babyira ne babyombe bakomeza bavuga ko bikomeza kugenda biteza ubukene mu miryango yabo dore ko aya magare ariyo yarabatunze umunsi ku munsi birakakaye cyane kwifuza ko nyine warengeje nyine hari giye bajya ahantu kure warengeje ba wajyana amande bagahita baguye igare ryawe yangi bayeho nabi koko ijyo mfite nayo ndiverise yindi bonye irakonya nkasubira uko nari meze yebitumwe ubwo nabuze umuntu ndobesha nabuze umuntu ndobesha urumva nyine sasita nayigaga bibabyigo biranganye n'inzarega kwita umuntu nakuru umuntu yabigenze bifuza ko mu gihe abanga bamaze guhanwa baciwe amande bazajya bahita bahabwa amagare yabo kugira ngo bakomeze akazi nk'uko bisanzwe uvuge nk'umuntu wanyongaga yakodeshaga icyo gihe nagubona yo gukodesha yo kurya nagaboneka nyine nizo mbogamizi umwaga dukora ubuvugizi rero bakaduha amagare yacu nayo mande bakayaduca ariko bakaduha amagare yacu ITN TV kimara kumenya iby'iki kibazo twahamagaye umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye ku murongo wa telefone akigarukaho muri ubu buryo yego murakoze ku kibazo mutubajije mu by'ukuri gahunda yo gufata amagare akora amakosa mu muhanda cyane cyane arenze saa 12 z'umugoroba akiri mu muhanda nk'uko twabibigishije kenshi tunabibigisha ni ingaruka biteza impanuka zikomeye yose ni amakosa tugenda dufatira amagare gahunda iriho rero amagare arafatwa agafungwa iminsi itanu ba nyirayo bakaza tukabigisha ku makosa bakoze kugira ngo batazayasubira bagasubizwa amagare yabo ariko amande dusha amagare ahubwo ikiriho hari ukuntu ba nyirayo batamenya amakuru ko abandi bayatwaye ariko gahunda iriho niyo ngiyo rwose n'abatwumva bazi kureba amagare yabo tugafunga iyo minsi bakaza tukabigisha tutazasubira muri ya makosa bafatiwe mu rwego rwo kurwanya cyangwa kwirinda impanuka zo mu muhanda bagasubira mu kazi kabo aha kandi akomeza asaba abayobozi b'ibinyabiziga kuzajya bitwararika mu rwego rwo gukomeza kwirinda impanuka zigenda zigaragara mu muhanda mu magambo make icyo dusaba abatwara ibinyabiziga mu muhanda ni ugukurikiza amategeko y'umuhanda uko bayizi kuko turashaka umuhanda urimo amahoro turashaka umuhanda utagira impanuka hamwe no gufatanya n'abakoresha uwo muhanda tukabona bishoboka cyane aba baturage kandi bavuga ko nubwo aya magare yabafatwa ngo akenshi afatwa na saa 12 bashyiriwe ngo zitaragera zo kuba bavuye mu muhanda ariho bahera basaba ngo kuba barenganurwa kuko ngo bakomeje kugenda bahohoterwa bityo imikorere yabo ndetse n'iterambere ryabo bakabona biri kure nk'uko babigarukagaho Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Muhanga ho mu majyepfo y'u Rwanda hano twivuza twambutse aba baturage bavuga ko bakuru urugendo rero bajya kwivuza ku buryo bakora ibirometero birenga 20 bajya ku kigo nderabuzima cya Hanika kiri mu murenge wa Macuba ndetse n'ibirometero 15 bakora bagiye ku kigo nderabuzima cyabo nacyo kirahazwe nko mu Karengera cyakora ngo bari bafite ivuriro ryabo rito rya poste de sante none ryafunzwe batabibwiwe hano twivuza twambutse tugiye ku kigo nderabuzima cya Karengera uretse ko bari baduhaye poste de sante bakanayifungura ku mugaragaro ariko tugira ikibazo cy'uko batayihuje na mituweli abaturage rero hivuzaga umuntu ufite amafaranga menshi udafite amafaranga yarenderaga mu rugo cyangwa se akajya ku kigo nderabuzima yambutse ni uva hano ugera ni iminota ingahe ni amasaha 2 n'igice hano twe twagira amahirwe baduha poste de sante twivurizaga hariya ariko rwiyemezamirimo hari ntagakora neza kubera ko batari bamuhuza na mituweli ntago bari bakorana amasezerano ubwo bajya kwivuza n'ubundi Karengera cyangwa Ihanika kuri Centre de Sante ya Karengera cyangwa Ihanika ni hafi se oya ntago ari hafi uko Ihanika bo mukare ku isoko rya Rugari ni muri Macuba Karengera naho ni ahantu hari nko mu birometero nka 6 cyangwa 7 ni ku muhanda wa kaburimbo hari hafi n'umurenge wa Kirimbi icyifuzo cyabo ni uko iposte de sante yabo yafungurwa bakaruka guterera imisozi no kumanuka ibibaya bakivuza nk'uko byari bisanzwe
baduca amafaranga menshi ushobora kujya kwivuza malaria kabaguca 5000. Icyifuzo cyane ni ikihe? Icyifuzo cyacu twumva uko byasa kose ikose du santé yacu bayihuza na mituwere umuntu akageza kwivuza akoresheje mituwere. Aramutse arwaye nyine nuko yiranja tukamutwara mu bwato nijoro tukamugezayo cyangwa tugahamagara moto moto mwuri amuhanda mwanyuzemo ni 3000 kugera hariya mbega biragoranye. Bifuza ko nibura bakorana na mituweri rwiyemeza mirimo yakorana na mituweri uko atanga imiti henze n'imiti bagura muri farumasi agera hanaga kuba kabiri ku giciro cyo muri farumasi. Nibura mudukoreye ubuvugizi bagahuza kuri mituweri kuko abaturage batanze mituweri byatworohera kugira ngo bajye bivuriza hafi bitabagoye. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke w'agateganyo Muhayezu Joseph Désiré avuga ko hari icyo poste de santé kiri kuzana na RSSB kugira ngo abo baturage bajye bivuriza kuri mituweri de santé. Yagize ati poste de santé y'urwiyemezamirimo hari byataruzuza ngo abone amasezerano na RSSB kugira ngo abe yakorana na mituweri de santé. Amavuriro kuri rwego rw'ibanze mu karere ka Nyamasheke azwi nka poste de santé agera kuri 46 nyamara abaturage avuga ko amwe yagiye afungwa bigatuma bamwe bakora urugendo rurerure bajya kwivuza nyamara bari barashyiriyeho kubatabara. Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke.